Chaba TV Starters. Muraho neza rise. Muraho neza umutware. Nakamanzi. Yego. Yego muraho. Okay, murakoze cyane. Murakoze badukurikiye kuri Chaba TV ngira ngo umaze kumenya yuko turi tsinda ry'urubyiruko Kagame 2017 2024 muze turwubake. Muze turwubake. Ubwo duheruka rero hani Musanze ngira ngo abantu babonye Musanze twa turi kuvuga ku byiza byaho ariko tunavuga na bamwe muri babandi bamaze kuba abanzi b'u Rwanda birirwa iyo ngiyo mu mahanga basebye u Rwanda bavuga yuko nta cyiza nta miyoborere myiza ngira ngo nibwo duheruka yego tugize amahirwe rero yo kuba tugize ahangaha turi kumwe na Kamanzi ndagira ngo atubwire muri make aha hantu tuhagaze ni hehe hari inyubako nziza hari reba ku nantu hose yatoshye utubwire ahangaha ni hehe murakoze cyane aha turi mu karere ka Musanze umurenge wa Nkotsi aha turi rero ni mu ishuri ryisure rya kaminuza rwego rwa kaminuza yitwa IPRC Musanze yitanga ubumenyi ku rwego rwa kaminuza mu myuga itandukanye ifasha yabarangije bumvikana mu kwihangira imirimo no gukora imirimo itandukanye y'iterambere kera rero n'ubundi hahoze hitwa Nyakinama ariko aha turi hahoze hari ibiro bya komine ariko site imaze gushimwa biba ngombwa ko ivaho umurenge wimurirwa handi ibiro by'umurenge nabyo bihari hepfo hanyuma hubakwera ishuri ryiza mwabonye ku rwego rwa kaminuza ritanga ubumenyi mu by'ukuri n'inyubako bwawe birigaragaza ukurikije ukuri ibona inyubako ikomeye igihugu cyacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye muri Musanze byakira abanyarwanda bose muri rusange bifuza kwiga imyuga mu rwego rwa kaminuza warakoze cyane ngira ngo hari n'abadukurikiye barabibona urebye ubwiza buri ahangaha urebye inyubako turi kureba ahangaha mu by'ukuri ni ikintu gitangaje cyane mu myaka mike cyane u Rwanda rusenyutse rusenyuwe n'abakoze genocide yakorewe abatutsi ariko kubera imiyoborere myiza nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame aravuga ati ahangaha Nyakinama tuhashyira ishuri rikomeye cyane ari isura byumva uti warabibonye ute ndabibona neza cyane kuko nukwagura uburezi uburezi mu bana b'u Rwanda mu rubyiruko IPRC nyiyi urabona ko ni kaminuza iri ku rwego mpuzamahanga ntabwo twabihakana ni nziza cyane no mu bumenyi itanga ubumenyi bwiza ubumenyi ngiro warebye n'urubyiruko rwiga hano abajene na abajene ubona basobanutse kandi ni imbaraga z'igihugu nibyo twahoze tuvuga guhera kare imbaraga z'igihugu kandi zubaka ubwo imbaraga zivamo hano imyuga bavamo hano bazi iragaruka ikubaka igihugu urakoze cyane ngira ngo twatambutse kuva hariya ubona urujya n'uruza rw'abantu rw'urubyiruko abakuze wenda ushaka kutubwira ukatubwira ati imbere byari bimeze bite ubu ngubu bimeze bite Kamanzi natubwiye hera ku muhanda wa kaburimbo uva mu mujyi wa Musanze ubundi uyu muhanda bawuzi abazi Musanze uragenda ukagera hitwa mu Kinkware ariko mbere uri igitaka warabaye warapfuye cyane ntago wagendwaga urabona umuhanda ubwawo amatara ku muhanda ukabona ikikorwa remezo hari hirya hari indi hoteli ku rwego mpuzamahanga nayo hari hirya yitwa Classic Lodge umva ni kaminuza rone itegeye ibirunga ni mu birometero bicyuvuye mu mujyi wa Musanze iyo ngira kuzindi kaminuza dufite mu Rwanda zo zabonetse nyuma genocide yakorewe abatutsi bitandukanye na mbere hari kaminuza imwe yitwaga Nyakinama ngira ngo rero yari kampasi ya Nyakinama wende udatinze cyane ntabwo kuko iterambere turaribona ibintu birigaragaza ariko icyo twavuga mu by'ukuri turi hano tugarutse dushima turashima imiyoborere myiza ya perezida wacu bwite ndabona kubivuga ubura rundo akunda urukwava yemerezo ko ruzi kunyaruka cyane mu byo wanenga ntago wahakana ko urukwava ruzi kunyaruka rero no kuba wavuga ngo urarwanya leta urarwanya ubuyobozi nibura abanze ushima ibihari binagaragara nako twize kaminuza nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mbere higaga bangahe wakabona byibaza higaga bangahe ubu kuba twarize nta vangura rya ryo ryose nkuko mbere byakurwaga buri umwana wese akiga nyanasotse mumvaho imvaho ugatsinda amanota agasohoka mumva ariko bwanze urumva rero ibyo utabishima sinzi cyaba agambiriye ahubwo yibakoze isoni
ngamagorofa nabo namuzo kare nahoze mbona kuri social media ngamagorofa nyina arahari ahubwo icyo nenga ni iki mu byukuri banza wemere ko iterambere rihari amashanyarazi arahari amazi imihanda amashuri arise rero ngira ngo ibi ngibi ubwo ngubwo nyirugutwe kurumva akwiye kumva aho nitwavugaga ubushize hafa ahanga hangira ngo niho iwabo reka nakuratire nibindi bintu mwibagiwe hano imbere hari ibigo byiza bya gisirikare yego ikigo kiza cyane mpuzamahanga mpuzamahanga haza abanyamahanga babasirikare kwigiramo hano ikitwa Rwanda Peace Academy n'ikigo kindi cya gisirikare gisanzwe gikorerwamo amahugurwa sibigo bibiri sibiri haruguru no hefa nende ukubwira ngo rero ubushize twa twabivuzeho ariko ba ntago twabura kuvuga ngo ahangaha ni kwande ni wabo umubyeyi Claudine niba arashaka yagaruka hano hano se arabona afite amabengeza umubyeyi Claudine umwumva muho ubutumwa ugaruka twageze iwabo kwivuka kwisaka urebe ibikorwa remezo biri ahangaha mu byukuri ugaruke mu Rwanda na amahoro ugaruke mu Rwanda ni heza wa mugani wa kamanzi ahubwo uranenge iki baranenge iki ndetse no kujya namahanga arahanda nta kintu nko kubiwanyu wanyu ko wahanga hose niko niho umubyeyi wa umubyeyi wawe ko yabameze kose uretse kuba wakwirengagiza ariko nawe narebe izi nyubako arebe uyu muhanda niba yarahabarebye mu mujyi wa Musanze yego ibintu birivugira reka dusoze rero mu byukuri twa tugarutse kugira ngo dushime ibyo tumaze kugeraho Musanze turashima nyakuba Perezida wa Repubulika Paul Kagame rwose ejo twagize amahirwe aha mujyi wa Musanze twareka noneho dutembere iki kigo turatubwiza bwa Musanze biyereka tukibereka tubereka ubwiza bwacyo nibyo Yeah.